Amakuru agezweho muri Kongo mu rukerera rwo kuri uyu wa gatatu. Amakuru agezweho muri Kongo mu rukerera rwo kuri uyu wa gatatu. Yego. Nuko Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo noneho igiye gushora miliyari y'amadolari mu gisirikare cya FARDC. Yego, ibyo bizamenyekanye ryari, byatangajwe nande? Ibyo byatangajwe na Patrice Muyaya. Yego. Ni wabitangaje avuga ko noneho gahunda ihari ari ugushora miliyari y'idolari kugira ngo noneho mu bihugu baturanye bigera mu icyenda nibo baza gikomeye cyane. Yego, wenda kugeza ubu ngubu bigenda bigaragara ko mu gisirikare hakomeza kugenda habamo icyuho rimwe na rimwe, ndetse hakagaragara n'imbaraga ntibigaragara ko ubwo ari ikibazo cy'amafaranga yari ari mu gisirikare, birumvikana nibyo cyangwa ni mu rwego rwo kugura ibikoresho bishyashya? Ni mu rwego rwo kugura ibikoresho bishyashya kuko ibyo bari bafite byari bisa naho buriya nta bushobozi bifite. Yego, kuko niba batangaje mu nyungu y'imari y'umwaka utaha niba bazashyura miliyari y'idolari, ngo biragaragara ko ibyo bari bafite byari bidafite ubushobozi bwo kuba bwahangana n'iriya mitwe yitwaje intwaro. Yego, wenda ushobora kuduha n'izindi comment cyangwa se byagiye bitangazwa n'abandi bapolitisi bagiye bagaragara mu bihe bitandukanye banenga imikorere ndetse n'imitegurire y'ingengo y'imari y'igisirikare cya FARDC, babivuzeho iki? Icyo bakomeje kugenda babivuga ni uko bakomeje kugenda bavuga ko n'ubundi intwaro bari bafite zaredashoboye, dore ko wasangaga iyo mitwe bagendaga kurwanya n'ubundi isa nayo ifite intwaro kubarusha, none bikarangira n'ubundi badatsinze urugamba nk'uko byabaga byateguwe. Gusa ko bamwe mu baturage babashije kumenya iyi nkuru ku munsi w'ejo ku itariki ya 19 Nyakanga 2022, nuko bamwe bakomeje kugenda batangaza ko noneho icyizere gisa naho cyagaruka mu mitwe yitwaje intwaro mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, dore ko n'ubundi bikomeje kugenda bivugwa ko iyo miliyari y'idolari nimara gutangwa mu gisirikare cya FARDC, bivugwa ko n'ubundi noneho uko bazajya bajya ku rugamba bazajya batsinda, ndavuga urugamba rwo guhashya iyo mitwe yitwaje intwaro. Yego, birumvikana kugeza ubu ngubu muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo hari amakuru atandukanye. Komeza utubwire n'andi ari kuvugwa mu rukerera rwo kuri uyu wa gatatu, dore ko amaze iminsi muri Kongo havugwa ibintu bitandukanye. Andi makuru akomeje kugenda avugwa muri Kongo n'ubundi najyanye n'abanyapolitisi bagiye batandukanye. Muzi ko umunyapolitisi bita Kabunda sinzi nimba mwamwe ejo muramuzi. Mwamumenye muramuzi? Yego, twatangajwe inkuru yuko bimwe mu bikorwa yari afite bimwe byagiye bihagarikwa harimo inzu yiwe yubakaga mu gace bita Wayawaya. Yego, ibyo byaba bifite aho bihuriye n'uko ku munsi wo ku wa mbere ubwo hari ku itariki ya 18 Nyakanga yatangaje ko yatangizishije ishyaka, bifite aho bihuriye cyangwa ni kese zitandukanye? Oya, bifite aho bihuriye kuko bakomeje kugenda bavuga ko impamvu inzu ishobora kuba yahagaritswe, muzi neza ko ari umwe mu bakomeje kugenda barwanya Perezida Antoine Tshisekedi Tshilombo, avuga ko imiyoborere yiwe idahwitse, dore ko muri ino minsi bakomeje kugarizwa n'inyeshyamba zigiye zitandukanye ndetse zitwaje intwaro, by'umwihariko harimo n'umutwe wa Muventura umaze ukwezi kose kurenga mu mujyi wa Bunagana, ndetse ikaba yarongereyeho na Rucuro n'akandi gace ka Rumangabo. Yego, birumvikana ni ibintu wenda kuri ubu ngubu utakemeza neza %100%, gusa akaba ari ibintu bakeka. Ubwo uzakomeza ugukurikiranira uzabashe kumenya amakuru yimbitse cyangwa arenze ay'ibyo ngibyo? Oya, n'ubundi amakuru byo arahari ku bwinshi mu byakomeje kugenda bivugwa nuko bamwe muri comments zagiye zigarukwaho mu bibazo byakomeje bya Monesco ndetse n'abaturage ba Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, maze neza yashize aribwo hategurwaga imyigaragambyo yo kuba bakwamagana Monesco muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Sinzi nimba mwarabimenye, gusa ko amakuru akomeje kugenda agarukwaho nuko bamwe
bamwe mu bagi ibyo bikorwa byateguwe n'umunyapolitike Patrick Muyaya mu magambo yavugiye mu mujyi wa Goma. Sinzi nimba mubyibuka. Yego. Patrick Muyaya bikomeje kugenda bivugwa ko ari we wabaye sensibilisateri yo kugira ngo abaturage birare mu mihanda bamagana Monisco, ndetse bagenda bangiza bimwe mu birango byabo bitwika, ndetse bimwe bigenda biterwa n'amabuye. Bavuga ko batifuza Monisco kuko mu myaka 2022 imaze muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo nta kintu na kimwe bigeze bagiraho ngo guhashya intwaro imitwe igiye yitwaje intwaro, ko nta na kimwe yigeze ibafasha, dore ko n'ubundi bakomeje kugenda babuzwa umutekano n'umutwe wa Muventura. Yego, birumvikana ni ruhererekane rw'ibibazo biri mu burasirazuba bwa Repubulika iharanira Demokarasi ya Congo. Nyuma y'iyo myigaragambyo Monesco twari tumenyereye ko akenshi itembera mu mujyi wa Goma ndetse no mu bindi bice aho ibiri gukorera ubutumwa bwabo cyangwa se akazi, kugeza ubu ngubu Monesco ibanye gute n'abaturage? Ubu ngubu Monesco uko ibanye n'abaturage nuko n'ubundi bikorwa byabo n'ubundi bisa naho bigikomeje, kuko usanga barimo baragenda baratembera mu duce dutandukanye, gusa ko ntabwo nta bintu byigeze bitangazwa n'umuvugizi wabo mukuru, kuko n'izi saha baracyategereje kugira ngo umuvugizi wabo mukuru azagire icyo abivugaho mu myigaragambyo yakomeje guhuza abaturage ba Repubulika ya Demokarasi ya Congo mu byakomeje kugenda biba. Yego, wenda dukomeje tunagenda tugana ku musozo, turagira utubwire ku bijyanye n'amakuru y'imirwano ndetse cyangwa se andi makuru ari guturuka muri Muventura. Dusoreze kuri Muventura, amakuru mashya ahari kuri Muventura ni ayahe? Amakuru mashya ahari nuko byatangajwe ko yego ko ura muvugizi wa guverinema yego yatangaje ko atazigera agirana ibiganiro bikomeye cyane na Muventura mu gihe gikomeje kwezwa mu mujyi wa Bunagana, ko igomba kuba yabasha kuva mu mujyi wa Bunagana yamara kuva muri uwo mujyi ikaboneka bayagirana ibiganiro bikomeye cyane na Congo na guverinoma ya Congo Kinshasa. Mu byo yavuze ko Muventura irajyaye kugira ngo babashe kuganira. Mbonago hatangazwa ahantu he Muventura iraza kuba yakwerekeza, dore ko n'ubundi bakomeje kugenda n'ubundi kigaragara cyo nuko uyu munyapolitiki yakomeje gushimangira ko Muventura ishobora kwituruka muri Uganda cyangwa se ikabikomoka mu Rwanda, ariko n'ubundi amakuru siko bimeze, kuko n'ubundi bivugwa ko ura mugabo Makenga akomeza kugenda atangaza ko n'ubundi ari umukongomani nkuko ari umukongomani, kuko bikomeje kugenda bivugwa ko n'ubundi nubwo akomeje kugenda ahungabanya umutekano ukomeye cyane hagati y'igisirikare cya FARDC ndetse n'umutwe ayoboye wa Muventura, n'ubundi bivugwa ko n'ubundi abashaka kugira ngo amahoro aboneke muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo, dore ko bikomejwe murazi neza ko bamwe mu bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda bakomeje kugenda bahohoterwa by'umwihariko ndetse n'abakekwa ko ari Abatutsi, bivugwa ko n'ubundi bashobora kuba bakomoka mu Rwanda. Ibyo ngibyo rero akomeje kugenda avuga ko atari ko byagombye kugenda, ahubwo ko buri wese yakagombye kubana na mugenzi we mu mahoro ndetse akamubona nk'umuvandimwe wiwe. Yego, reka tugushimire cyane, ubwo urakomeza udukurikiranire n'andi makuru wo arakomeza avugwa muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo kuri uyu wa gatatu. Urakoze cyane. Murakoze cyane.